namugize gucubura ngiyine tinkora nyenga nyomeka timu z'abantu barundi kunabintu ngiye gukora nyenga kandi ngaba ndangiririra nti ndyane ja muntu kakande no angeri tukarushubura wewe utakurushubura n'abantu bantu mu timu wagala change no bwagula pichi no jivuga tukekisera ne kadia no jituna no kola chi no gure pya tuze miri musanga okurembeza kuna chuka tuje buli chimu chinzo kuchuka mugombera yero ndi aga ma district e Sembabule.